Yes! Rekatuna tu asuzo tu akunzi wa Puzzle Pro TV. Awo mutu kia tandu kaya mwerele tukuzara kwa meze neza chane. Mutu kuchie kuri ui wakana wiki mwuru wa tariche chumi na bidezo kwezi kwa chumi na wiri mwaka mwina wako mnyabiri na kane. Murasuzo wa natu ishime Jiriberi. Mwuri wazango ni chichi nzanye kuri ui mwusi. Kwa se kuri ui mwusi tulaza uganira iji. Mwenye mwerele tukia mwere ekipi ya Reonsporo. Muri transfers amakuru ya transfer yahumuye abakinnyi bagomba kwinjira muri Rayon Sports hari abo dufite kuri papier ariko nabagomba gusohoka muri equipe ya Rayon Sports hari abo dufite kuri papier abinjira ni bande abasohoka ni bande byose ndabifite neza cyane hano ku meza yanjye ya Puzzle Pro TV hanyuma ariko mbere yo kugira ngo dukomezanye ubyumve neza byose ko byakabaye banzure kwakoze subscribe ha kuri Puzzle Pro TV bro nusanga utarayikora rwose ubanze kugira ngo amakuru meza nk'ayanga yaryoshye uyubasha kuyabona iyo wayikoze uburi umuntu w'umwami cyane uricara ukiturizaho ugategereza ko ikiganiro cyagera gusa ubundi cyo busigaje gukora ni ugukora like gukira ikinga rwose n'akantu gato warangiza ugashyaringa ibitekerezo byanyu hano kuri Puzzle tuba tubitegerezanije yo kuko nibyo bituma tunoza akazi dukora umunsi wundi ni bimwe mu bituma tugira imbaraga mu byo dukora ubwo rero mujye mubishyiraho rwose mutazuyaje nta shiti ko murumva ko tuba tubitegerezanije amatsiko ibitekerezo byubaka byaba ari byiza cyane kuruta igitekerezo kitarimo igitekerezo akaba ari igitekerezo utanze ariko nta kindi gitekerezo kirimo mu by'ukuri byaba byiza ushyize urumva kuko hari umusanzu cyatanga by'umwihariko ku makuru agiye atandukanye tuba turabagezaho umunsi ku wundi nta nubwo ndaza gutinda nyemerere duhite twanshe na cyangwa se dutangira twihuse cyane duhere muri transferi z'abakinnyi bagomba kwinjira muri ekipe ya Rayon Sports turajya tuvuga uwinjira tuvuge n'usohoka uwinjira wese araza kuba afite uwaje gusimbura nubwo ngo ikintu kigiye kuba muri ekipe ya Rayon ndetse poste by poste iyo basimbuza umukinnyi bakoramo nimero 9 n'undi bagashyiramo nimero 9 bakoramo umuzamu bagashyiramo umuzamu iyo nyine ni poste by poste ni umwanya ku mwanya ni remplacement itari tactique ko iri tactique ni umwanya ushobora gukuramo umudefense ugashyiramo umuwinga iyo remplacement ni tactique ku batoza ubwo rero Rayon Sports nayo niko iraza kubigenza uwinjira araza kubisikana n'usohoka hanyuma rero reka duhere kuyinjira ugomba kwinjira muri Mutarama ukwezi mbere nk'uko kuri radari zanjye binyereka biranyereka ko rutayizamu hereye kure biranyereka ko umumediateur toka Ujumbura Burundi uyu mediateri amakuru aranyereka ko araza kwinjira muri ekipe ya Rayon Sports mu kwezi kwa mbere bagende bahereza ibyo byose bifuza uyu akaba ari umukinnyi ukina kuri gatandatu w'umurundi yavukiye hariya i Burundi akina mu makipe y'i Burundi atandukanye arimo ekipe yitwa Egrenoale twese turayizi akinira amakipe arimo yitwa Vitalo twese ndumva nta muntu utazi Vitalo hanyuma uyu munsi uyu Mutarama nta kipe afite impamvu nta kipe afite si uko ari umukinnyi mubi ushobora kunyumva kuvuga ati umukinnyi udafite ikipe se noneho mana yanjye aje muri Rayon Sports kugira mute ariko ndaje nkubwira impamvu adafite ekipe ni umukinnyi wagombye kuba afite ekipe ndetse n'amakipe hano mu Rwanda agiye atandukanye yaratangiye kumwumva ariko bitewe n'impamvu runaka zitandukanye zatumye uyu Mutaramu atabona ekipe akinira uyu munsi ari gukora imyitozo muri ekipe yitwa Vitalo niwabo mu Burundi amazina ye yombi yitwa Nshimirimana Jospin abarundi rwose amazina arimo ikintu cy'imana ndumva hano turi abatuze banshimirimana babiri b'abarundi hari Nshimirimana Ismael witwa Pichu ubu nawe bategereje ko azatangirana phase retour n'ikipe ya APR uyu Nshimirimana Ismael bita Pichu yakinnye muri Kiyovu
twese turamuzi agiriramo season nziza ajya muri APR arafropinga mo gake bibagumwa ko basesa amasezerano yivumbuye APR bona kari ngombwa kumugarura uburo muri championnat tugiye kugiramo undi witwa Nshimirimana Jospe uyu Jospe Nshimirimana yari yaje ahangaha mu Rwanda aje sezo ishize aje gusinya ekipe ya Kiyovu muraza kubona akajezi ka Kiyovu kuri tentireze nyinshi cyane ahageze Kiyovu ibibazo byayibayeho murayibizi abakinnyi bagiye bayirega muri tasi abandi bayirega muri FIFA yisanga iri muri manka zitayemerera gusinyisha umukinnyi wari we wese aba ba Jospe bari bazanye deadline ibafatiraho ubu ngubu bitwa ko ari abakinnyi ba Kiyovu nyamara ntabwo bakina yitwa umukinnyi wa Kiyovu ariko ntakina ntayikinira kuko Kiyovu banze ko ya registra ibyangombwa byabo itarishyura abakinnyi ibereme imyenda ariko release leta zabo si uyu Nshimirimana Jospe gusa uyu munsi udafite ikipe wakagombye kuba kindi ikipe ya Kiyovu hari abakinnyi benshi nkabo bagiye bagwa muri iyo manka ubu ngubu bakaba bicaye nta makipe bafite wakwibaza ngo uyu Nshimirimana Jospe Rayon Sports yamumenye ute Rayon Sports yatanze recommandation mu gihugu cy'u Burundi ishaka y'abakinnyi baba mediateri bahita bayibwira ngo hari umukinnyi yitwa Jospe mwiza wari waje aje gusinyira Rayon Sports Kiyovu iramupapura ati umukinnyi ntago koko mwakongera mukipima umukinnyi babaza banamenye kuko nibo bari bamubengutse banamuhamagaye yaje mu Rwanda aje gusinyira reyo ahageze Kiyovu iti mwikoma kumbi nta nubwo ishoboye kumusinyisha abarimo ba Emmanuel Arnold okwimwe umukinnyi w'umuhanga we yabibonye kare Kiyovu ayitera umugongo ubu ngubu ibiganiro byari nuko uyu Nshimirimana n'ubundi Rayon Sports yari yifuje mbere ari uko yaza akaganira na Kiyovu niba Rayon Sports hari ikigomba Kiyovu niba hari icyo tuyiha tukakiha niba Nshimirimana hari icyo tumuha tukakimuha mu kwezi kwa mbere agatangira shampiyona y'u Rwanda akina Rayon Sports akina nka nimero gatandatu uyu ni nimero gatandatu uraza gusimbura mugenzi we w'umurundi witwa Aruna Musamajariwa nyuma y'imvune nyinshi zitandukanye Aruna Musamajariwa uransonyowa abareyo benshi baragukunda pe ibyo ntago tubishidikanyaho no doubt baragukunda bakunda uburyo bw'imikinire yawe ndetse uri n'umukinnyi w'umuhanga ariko wagaragaje ko ibibazo byawe ntabwo ari byo kuri Fideli gusa twatekekaga ko wenda ari inzigo ari ikibazo kihari ushobora kubifitanye na Fideli ariko twasanze ikibazo gishobora kuba ari Majariwa kuko na Robertinho wamusabiye kuguma muri Reyo yaraje amujyanye Musanze aramutenguha aramubura aho yaramwiteze ntiyamubona Majariwa avuga ko atarakina make bitewe n'imyizerere ye cyane cyane imyizerere ye ya mico itari myiza yo kwemera ibintu by'amarozi ibyo bintu byabaje Robertinho nk'umutoza w'umuzungu w'umunyabrezil utabyemera ntiyabyumva ndetse aho ngaho nahise menya breaking news ko Aruna Musamajariwa mukwambera guma gutandukana na Rayon Sports bagomba kwicara bakamubarira ibyo bamugomba bagatandukana neza niba umukinnyi umutoza atari kumwumva ari wari wamusabiye kuguma muri ekipe se niki kindi wamusabira ubwo araza gutandukana na Rayon Sports mu kwezi kwa mbere asoka abisikana n'uyu Nshimirimana Jospe barabisikana uyu ngo ni umumediateri hatari uzi umupira uve kuri ukiri muto ikinda afite imyaka 24 hafi nine yujuje munsi tariki 12 z'ukwa 12 twavukiye rimwe uyu Jospine twagira isabukuru rimwe nange uyu munsi nayigize mutubwire ngo happy birthday to you mubitubwire rwose mubitubwire ntacyo bitwaye mubitubwire ngiye nawe uyu munsi yujuje imyaka 24 ariko nge ntimumbazi yo nujuje kuko we ni umukinnyi imyaka y'abakinnyi ibiri
ibiri ku karubanda kuko umunyamakuru niyo wagira 60 waba ukivuga ya Basky Sport se ni mubabona babasaza abaza Bini Sport babasaza kirazi byaba bitunguranye kwabona umunyamakuru aho ukiri mutoya benshi nabasaza ko rero nyaka ngiye muyihorere babwiriya Jospe murumva ko ni umumediateur ukiri muto imyaka 20 ningahe mu byukuri aracyari muto yafasha Lyon Sport kurenza nuko Majari wa yayifata ubarama we igihe kinini agifata ari muri inferimori agifata ari kuvurwa ubwo rero uwo ni Kimira Imana Jespin ibiganiro birakomeje undi murundi ugiye kwinjira muri equipe ya Lyon Sport arasangamo witwa Rukundo Abdulrahman Paplay arasangamo uyitwa Richard Richard nundi murundi nabo ngabo gusase ubwo naruna musamajariwa araza kuba asimbuye abo ni bo barundi bari bari muri equipe ya Lyon Sport bagiye kwiyongeraho uyu Nshimira Imana Jespe ubwo twabwa ngo turaza gukomeza dutegereze turebe ese koko araza kuza cyangwa haraza kuza mu kidobye ariko uko mbibona uko muri kirani transfer mbabwire n'ukuri nta kidobya iraza kuzamo uko muri kirana i transfer uko nyikurikirana kabisa hanyuma ntabwo ari uwo nguwo gusa hari uwitwa Maripangu Theodore naramubabwiye uyu Maripangu yarasanzwe akinira Gasogi nka nimero 10 agiye kuza muri Reyo aza bamukonvenka bamubwiye ko azamukoresha ku 10 cyangwa se nk'umuwinga rumva ariko hakaba hari n'andi makuru avuga ko uwitwa Kevin ashobora gusohoka muri equipe ya Lyon Sport mu kwezi kwa mbere cyangwa se kwa gatandatu ko afite ama offre hanze amukura muri equipe ya Lyon Sport uwitwa Kevin ashobora gusohoka muri Lyon hanyuma sotse bikavugwa ko igihe cyose Maripangu yaba amaze muri Reyo uko bisa kose yaba yaramenyereye yaba yaramaze kumenyera wenda hari ukubona iyo minota agakina nka nimero 10 wenda Kevin musaguriye cyangwa se in case igihe Robertinho ashaka kumwifashisha nka nimero nk'umuwinga akaba yahamukira kuko uyu mutaramu ni hatari sana z'umupira afite polivalence yo ku rwego rwo hejuru akaba yakina nka polivara rumva ibyo byose birashoboka excuse ubwo niba hajemo diri yuko rero Kevin ashobora gusohoka ubwo abari muhita mubyumva ko ibintu byakomeye ubundi Kevin baravuga ngo ni umwana wa ekipe agira gutya akagenda ubundi akagaruka mu byo Maripangu yazaniwe harimo na absence ya Kevin ishobora kuza isaha ku isaha harimo absence ya Kevin ushobora gusohoka muri Reyo hanyuma ubwo ni ugutegereza tukareba ikipe nari numvise imushaka ngo ni ikipe n'umundi zo mu Barabu zo habari mfite ishobora gutanga amafaranga menshi tukamenya niba Kevin bamutwara mu kwa mbere cyangwa se bakamutwara mu kwezi kwa ugiye champion izaba irangiye
hanyuma ubwo igiye yabagiye bakaba barateganije ko nyine Maripangu yabamaze kumenyera yabamaze kumenyera uwo nundi wa kabiri we twamugarutseho n'igihe kirekire hanyuma hari rutayizamu uraza kumanuka iburu kuva muri Senegal akina ikipe ya AS Jaraf twari twaramuvuze wose zo ishize turi muri transfer tubabwira izina rye ariko birangira ataje muri reyo bitewe n'impamvu ziki z'amafaranga amafaranga yabaye make bageze kuri uyu rutayizamu baramaze gukora basa n'abasoje gukora signing zose basa n'abamaze gukora marikirite magiye atandukanye amafaranga asa n'ayamaze kubashirana amafaranga yasaga n'ayamaze kubashirana biba ngombwa ko wamureka uyu rutayizamu yitwa Souleymane Cissé akirinda ikipe ya Jaraf yari muri Senegal ni umuhanga sana ibitego abamini na mwizama abanagamo buri kanya abaterekamo buri kanya abaterekamo uyu rutayizamu rero agence imufite imucuruza cyangwa imukorera marike imufite uyu munsi uramutse umushaka wanyuraho ukadiringa nayo ni agence ya zanya babakini muri Rayon Sports barimo ba Oman Nyinge barimo ba Kadime Ndiaye barimo ba Foringanye na ba Yusudianye niyo company nubundi sofa imufite urumva ko dufite amahirwe ko dushobora kugira abanya Senegal hafi bane muri equipe ya Rayon Sports tukagira amahirwe ko abahari uyu munsi bashobora kudufasha kumureshya kumukonvenka tukagira andi mahirwe ko iyo agence imucuruza cyangwa se imubereye manager imushakire equipe yigeze kuduha abandi bakinnyi kandi abo bakinnyi bakaba babayeho muri condition nziza cyane muri equipe ya Rayon Sports ayo se ni amahirwe dufite twebwe nk'abariyo rwose ayo ni amahirwe twe dufite ubwo nuguza gutegereza tukamenya niba araza ubwo yo hajemo izi gahunda ubwo isigaye bari ukumvikana kuri terms and condition rules and regulation terms and condition rules and regulation nicyo kiba gisigaye kureba ko baraza kumvikana ariko kumvikana bwo ntago babura kumvikana niba twarumvikanye kuri bariya se abangaba nibo rutayizamu umwe niwe byakwanga nkuko Paul Muvunyi yari yarabivuze yari yavuze ko ashaka kubaka ekipe by'umwihariko ahereye muri Mediane no muri Attaque abo muri Mediane ngira ngo murababona ko nyine bari kuza cyangwa se bo babasoje ubwo igisigaye n'urutayizamu uyu Souleymane Cissé rero ari ku marembo y'ikipe ya Kiyovu Sport n'umwe mu bari kuvuga n'umunya Senegal urimo bari kuvugwa cyane turaza kureba tukareba koko niba araza kumvikana n'ikipe ya Rayon Sport ndetse abakaba ari na bamwe mu bakinnyi uyu munsi bari kuri radari bari ku ruhembe rw'ikipe ya Rayon Sports ikomeje gushaka boss bari ku ruhembe bari kuri radari bonumva ko uyu munsi tubona kikomeye ariko irakomeza kongeramo intwaro hanyuma rero Rayon Sports yakomeje imyitozo uyu munsi yitegura n'umundi championnat ifitanye umukino na AS Kigali muri weekend igomba kuzaba yakiriwe na AS Kigali kuri KPS Kigali Pele Stadium AS Kigali yari yifuje stade amara ariko bayitera utwatsi barayibwira ngo vuga uvuye aho nibishoboka uyu ni umukino uzakinwa ku isaha y'isaa 12 ni umukino wakaniwe cyane kuko
izi kipe zirakurikiranye Rayon Sports ni ya mbere AS Kigali ni ya kabiri urumva kuno bitoroshye hanyuma barutayizamu witwa Foringanye wa Rayon Sports afite bitandatu Emmanuel Arnold okuya wa AS Kigali afite bitanu nubwo bwose ari amakuru ahari yemeza ko Emmanuel Arnold okwi ngashobora kuba afite amakarita atatu y'imihondo atamwemerera gutera uyu mukino ariko ibyo byose tuzakomeza kuza tubimenya twebwe nka Pazo Pro TV ubwo abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports mukomeze mugura amatike kugura itike ni bwa buryo akanyenyeri 939 urwego akanyenyeri 939 urwego ubundi ukazakurikirana umukino w'ikipe ya Rayon Sports na AS Kigali AS Kigali niza bayishyuje uyu munsi wo nki kiganiro ejo bizaba byahindutse ejo itike izaba yavuye kuri bitatu ya make yageze kuri bitanu birumvikana ko AS Kigali yabishyize ku rwego ruri international ruri international ariko duha amatike ikipe tuzagenda tuyinege ubwo rero abakinnyi Rayon Sports ikomeje gushaka nabo nabo amakuru yayo yose murabizi ko ahangaha hariho muyasanga cukumbo yakozwe neza rwose ntacyo mwatuveba ubwo rero reka minira ariko nongera mbibutse gukora subscribe banange subscribe ni ingenzi nukuri ko sutara ikoze uburi ku samakuru zaje uyumva gute iyo yayikoze biba byiza ko iyo duteretse ikiganiro uhita ukibona direct yako kanyu uhita ukibona ubwo rero terekaho kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byose bya buri munsi bigiye bitandukanye reka nkomeze rero mbifurize kugira umugoroba mwiza no gukomeza kuryoherwa n'ibiganiro bitandukanye Pazo Pro TV tubategurira tukanabagezaho ciao ciao naho muyandi makuru atandukanye ya Pazo Pro TV.